ugasanga turimo turarwanya umuntu hagataro kandi buryo indege iremera kukaruta binkundiye nkabona umuntu ukagenda nta mwaka lift na namubaza uburyo abikora mu bwo no bugenge abandi badashyikira bigukundiye ushatse umugore yaguhinza aratsimukabana neza hari byo nabuze numva bavuga ngo ndicishwa hanabunda hani ibiryo ngo bagabura ariko reka nkubwire muri make ungaburira igituma mbana nawe neza age ntago nacyanga ako subunda bagabo birwa babura nabaze gute ko batazirya ay mana ntubikore ku bwanje wenda gye bese ndi ntungane gusa ku bwa mama uyu nguyu ubona utume mba umutsinzi uyu mugore ndamukunda kandi mufite iyo mwenda ahunga umukunda cyane ba mama wanyu byako kageni hari ubwo ngo bibangamira urushako yo mushatse tudashatse se hari ukubitirwa ubushake Nagusuhuje kandi nkwifurije amagara mazima no kugira ibihe byiza aho uri hose ngire kumva burya nitwire ni murinda habi nyitakasha amakokero cyangwa nyuma amagarutse melode kandi ndaza nanjye nitabe ntiye nikarame cyane ibereye kuri Rome Hotel nahantu heza cyane hoteli rwose nziza ni naho umugabo wambaye nk'umusamariya w'umunyabuntu asanze mweru dede woshye Mahatma Gandhi mana aguhaye ubwenge n'amafaranga ukiri muto aha ese ku rurimi burya no kuko bitegerana bavugishaga ikiganza nakumva nyine kuvuga no gukora birahabanye guteze ntako ntaki twanzike utantangiza na mato ziko wavuze ngo wajye kuzimu njye bantu byarankanze na nubu hakuruma nama ibintu uzajya uvugaga abafana bawe babakange hagire n'abakuvaho kubera ibintu ubuvuze wewe wagikuzimu ntabwo ntekereza yuko abantu bakuvaho kuko wavuze ukutekereza ikintu kireka barakugiye ho kube kuko kubera icyo utekereza n'umuntu avuga uko abitekereza bidakuraho intekerezo zawe cyangwa ukubizi kandi ntago neruye ntago navuze ngo nagikuzimu navuze ko biramutse hari uburyo bwuko icyo nshaka kiriyo kandi abantu habaho ni byinshi mba mfite aho mbishaka nkajya kubyashaka kuki ho ntajya yo kubyashaka haramutse yahari icyo nshaka ariho kiri gusa ni impamvu najya kugifata kuki njya mu rusengero mu kiriziya se nuko mba nzi neza yuko icyo nshaka ariho kiri niho ndi bugisange ubu ngubu turi kuvugana nimamu nti ari ukuntu ari utuntu uvuga kanyibutse umugabo iza Kenya ni umunyakenya numwe gabo wavuze ngo however you are a good player a good dancer yego urikumva uko aba umubyinyi karabutaka kose ngo if you stay wrong on the stage you will spoil it babyita gukotora ndi umugabo ntago namukurura na umunyakenya mana umuhanga cyane ariko ni ibintu byumvikana kunda kuvuga imvugo nyinshi z'abahanga nakuntu utamuzi ni akakaba nkunda cyane ndamubona ukunda kuvuga ama speech cyane ahantu ndamubona bari mu mutwibutse nyibutse umugabo witwa Kwame Nkrumah ajya muri ni muri izo huda ajya kuba wari ariko yego ni Lumumba Lumumba mwarimunde na ndamuzi agiye gato ariko nagaruka turamuganira ariko abantu baramuzi cyane niwe wigeze aherutse gutanga speech avuga ngo nagiye mu bihugu byinshi ariko ngeze i Kigali ngeze kwa Rwakirenga muvuga mu izina muzehe naranyuzwe cyane igihugu cyanyuze mu bihe bikomeye ariko wareba umuvuduko gifite mu iterambere wabona umutekano gifite ubona yuko abanyafrika turashoboye bari buhita mumenya naza bugufi ndi umupanafrikaniste ukomeye cyane ukomeye cyane ndanamukunda umuhanga uwo mugabo rero mbona ari buzaba we umujyu uzabushasha ubu haracyari kare uyu muhungu arambiwe guca amazi ibintu byose abantu batinya ijambo ikuzimu ntago nzi impamvu yabyo ukaganira ukuzimu nk'aho bati se
nimba tubyuka tujya guhiga bakugira n'amafaranga menshi wagiye cyo nese urumuntu umuntu cyane ubwuzi noneho buri yadusobanuye ngo kanaka n'umuntu irene yambereye umuntu bigira intekerezo ngari yego rero yivuze ngo abantu baso burya biterwa nuko nyine iyo ntero washatse kwitwara cobora kukwita umuntu bitewe neza wangiriye cyangwa nkavuga kanaka n'umuntu bitewe nuko natsinzi nabi yangiriye rero umuntu ahita mu ruhanda ajya mu bitewe n'impamvu zirumujyana mu jyewe mbivuga uko mzumva bidakura iteka ry'uko byumva twaba turi kumwe tukagendana twaba tutari kumwe ugashaka andi mahitamo ntase ko wambarisha pure nkabona rusa n'umwemera gatulika ntabwo ariko nigeze mbihakana uvuga ko wagikuzimo urumva atari ikibazo eh kuzimo se yajya abayisilamu cyangwa abarokore agufata nk'umuntu ucuraguza cyane wowe abona shobotse urya baguteraho imigozi none se nta oya byihorere ruka jambwira ati rumagaje abafite ibintu by'ibigini by'iwabo bo buri muntu agira amagini y'iwabo unaruka arayafite bundi muri islam uzi amajin ni nk'imyuka yego buri muntu agira imyuka y'iwabo rero mu rero muri yaba myiza yaba mibi bakabyita amadayimoni ibyo niyo mpamvu nyine ndibo bisobanure muri ubwo buryo ndi kukubwira yaba myiza yaba mibi buri muntu agira imyuka y'iwabo ariho uzasanga nka Hussein ashobora kuba ku myaka 12 afite uruhara ni urugero windo rutyo ni uzasanga nyine ukabona mu gihe runaka tanza kagero ku ruhara nyine naribi na tunga Hussein urutoki kandi urufite mwicaranye aje nyumva ibyo ngubwi ngatatu bagasatsi gatangiye kuzana mu byaya mayo umuti nukuri ariko se mama mvuta basiga subiramo biraza eh wamejeje pe nyamara bire gomberaza nabonye n'abantu benshi baramize ubwanwa kandi bo nambonye afize ubwanwa mbonye je bundi twari kumwe urumva na ba gracie bahigana ubutwari basanga uyu mwaka igikomeye bagezeho n'ubwanwa ane cyo kwishimira nacyo burya uyu mwana mbonye uyu mwaka yujuje arena nyine no muri byinshi yavuze urumva ntabwo ari budodore byose ngabirangize hazamo no gutebya ariko mu muhigo yagezeho no kumera ubwanwa urimo biranezeza cyane kuko ni umuhigo koko ariko by the way yaraposa agafoto kuri Twitter avuga ati muri ibuka aho rwa dufite umwaka benshi bavuze yuko ari ubwaro bwagezweho kandi yego nta mukobwa uvukana amabere rero burya yameze umenye uko agiye mu kindi kiciro hari ubwana aho kwa mugani kwazanye hari ubwana yo hagiye ubwanwa wabaye umuntu umugabo ako nakuno na mwana wakuzuza n'undi Kigali arena eh nta ahubwo nta n'umuntu utakuza arena Ebgaraje ni byinshi byo kwirata. Ebgaraje. Ucyane. Karasi. Ah. Eh aracyana kura ariko wendejo cyangwa ejo bundi bwaza. Karasi yacyavuga ko ari umwadorese. No. Nanafasha wade aravuga ati abana bato dufasha wade. We na nyambo ngo buri abarangana. Na Miss Nyambo. Uzi bakinira he? Aba. Uko. Biyakane. Ubiyakane urinde. Biyakane ndinde nze bakinira he? Ndiko. Kwana bangara bakinira hamwe eh bana bangana bakinira hamwe nuko se mbona nyambo na garase bari gukina ubute ba bagatambaro ku nakari ngungu yaho narumiwe gusa bana kina ariko Eh nibyo atubwiraga guri wese agira amagini wa buri muntu agira imyuka ye eh unagira imyuka ye ntujyumva abantu bakura n'impano z'abasokuru babo ura n'umwuka we wanyu ubukugendamo n'umwuka wasokuru babo wanyu bararirimbaga nkanye ndaririmba yego udataririmbaga umugabo ntari kurari ikinyami urebe nkanka bene sentore bashira manga akavuga dirwagiriza bigarama rwangarambe ushaka mbutagira imbeho mu nda akavuga ibisokuru kumva koko arimo aratsika kuri sentore kandi ibyo nakamazi yagiye arera benshi rero umwuka w'abakuru buryo tugendamo inkubwira rero yuko jyewe ibyo bita magine ibyo bita imyuka wenda bashobora kwita mibi cyangwa myiza kuko nta ujogori mugendamo ntazagira uncira ifudika hakuru nyere twarabyakiriye kuraguza awe gatwikomereze arenewe ngo tugomba
ndamutse ndaguza zikera sugira ngo aricyo bintwaye ikibazo nuko mwirirwa mu buraguzi zitaberera ugasanga nibyo bituma mufata abaragura nabi cyangwa baraguza nabi ubu umuntu w'umukire aramutse akubwiye ati rumaga ubu butunzi mfite nge nabukuye mu bapfumu naragiye barandagurira bampa imiti nambariraho bigenda neza wambwiye uti nanjye njyana nibonera amafaranga nesi nambariyeho bwo kwitayama hari ibintu mukomeza bitagoye ikinzi kidoze muki imiti igenda ni inyuma hamagweja none myambara bitantunze uramutse unyambika ibintu nze nabyangira iki kandi ibi ntacyo bintwaye ikibanze no kubanza kumenya kuko ibyo nta kintu biri buntware urasa n'utaveba umugore ukoresha inzaratsi kugira ngo ese agire urugo rwiza urazi nese inzaratsi ni iki nimunyumve nabi tuba turi kuganira ariko reka ngira uko ngarura gatoya inzaratsi ishobora kuba ijambo inzaratsi ishobora kuba ikintu inzaratsi ishobora kuba umuntu ni ukuvuga ngo hari igihe ushobora nk'ubu nk'urugero mumbabarira ukantu njya nkabona ukabona nk'umuhungu azanye umubyeyi we kubana n'umukazana we yego kuko cyane nk'abahungu twe dukunda ba mama kamemu kugira ngo ujere urwo rukundo rw'impande zombi ntago ari ikintu cyoroha ugasanga hari uruhande rumwe rukenera yuko wegamiraho cyane rero bibaye ngombwa yuko umuntu akugira inama akakubwira irene rero uko biri kose amahitamo n'abiri umwanzuro wa mama cyangwa umwanzuro w'umugore uwo muntu aramutse akubwiye ukirukana umwe muri bo cyangwa ugashakira undi uburyo bwo kubaho umwe muri bo urugo rugakomeza neza uwo si umutwe mwiza ego umuntu ntaba guteye umutwe mwiza ku buryo umuntu akubwiye ati irukana nyoko iwanyu ndakubwira nti bibaye ngombwa ko muri abo babiri nyine uri busigarana umwe kugira ngo ubuzima bukomeze nima muri bushakira andi hano kuba n'umugore muri bwimukane mukajyanda hano kuba aho muri mukasiga mama ukabona ko kurabikoze bitanze umusaruro ku ruhande rwawe no ku ruhande rw'umubyeyi uwo muntu ntawe guhaye inzira nziza barasubiza muri komantere baratubwira ntekereza ko waba umutwe mwiza simple wawundi ugenda mu kwa ku mupfumu akamuha utuntu nyine yambariraho sibyo erega tutwambariraho ubu roko kirabenyanya avanga ni sombe tw'igicucu igicucu cyo irasanzwe ariko ubagaburira umugabo ngo bikaba birangiye umugore nako amuveba hari ibyo nabuze numva bavuga ngo nicishwa hanabunda hani ibiryo ngo bagabura ariko reka nkubwire muri make naho ngo ubundi ibyo n'ubundi baho mu buzima busanzwe igihindurwa no buryo umuntu ashobora kubikoramo business kuko ari byo muri France bita persuasion mentale kuba wazo ukavuga ngo irene none hari kwamamaza yashyizeho igabanya rya 30% yego twe tukaza tukamamaza ntago tuzi igiciro usanzwe wamamaza ariko n'ubundi nashyize n'ubundi niko byagenze urakagwira ubwo urumva urimo uraduha inzaratsi zituma tuza ntabwo iyo 30% nashyizeho discount bari mushaka kwamamaza kuri my empire muzane tubamamarize nuko rero ubu ntago tugihe nuko rero bano ntekereza ko abapasiter n'abapfumu bakora aguha akantu gatoya akakubwira ngo kano ugende ukizereremo ukagenda nyine ukumva yuko koko niba ari amazi y'umugisha unyoye imivumo yose igiye uhuye na mama wakumirwa ukinjira gukubita amazi y'umugisha bibana mahe n'icyotezo bimenya gutera ububane kandi koko nkabyizera kuko nini ni esprit ituma jyewe w'imbere akanguka mu bundi buryo akivura rero ibyo bintu biramutse bifasha abantu kuki mutabishyigikira ugasanga turimo turarwanya umuntu w'agataro kandi burya indege iremera kukaruta binkundiye nkabona umuntu ukagenda nta mwaka lift namubaza uburyo abikora mu bwo n'ubugenge abandi badashyikira bigukundiye ushatse umugore yaguha inzaratsi mukabana neza ntago bigombera yuko yaguha inzaratsi ngo mubane neza ariko burya biramutse nabwo buryo buhari yuko azimpa ngo tubane neza ntago mba nkeneye yuko ambwira ngo naziguhaye kuko n'ubundi nibyo angaburira ntago abanza ngacishe muri microscope ngo ndebe ngo ntazirimo ungaburira igituma mbana nawe neza ge ntago nacyanga ariko se ubundi abagabo birirwa baburana baze gute kuba atazirya abasa iyo mugiye kurya mujyana muri laboratwari mukamenya ibyo muriye ikiri ikosa n'ukuvuga ngo ngiye nkuza n'inzaratsi urumva nanjye mbonye wenda wazanye ibintu bibiri strange ntamenyereye ukabigunye kantu ntazi ndabikubaza nk'uko ushobora kungaburira wenda ibisusa nkabona uyu munsi watetse izihe mboga kansobanura uti ni ibisusa biri kumwe n'ubututu
icyo genda bitapfuna nishimye ututu kandi ututu buraryoha ututu nubuki ututu no mwaje mujye mu bintu biwanga kuryo ubunyano yego nokurikira iyo ntero ruri bwumve ubunyano bafata ubututu n'utuntu tujya kumera n'uturabo twinzuzi cyane inzuzi bitirengwe nizo zikunda kugira ubututu bwiza turabo twinzuzi iyo tucyoroshye rubumbuye hahandi umwungu ngo babyite naha umwungu idegede kugira ngo mubyumve nyine cyangwa igihaza kizavemo iyo nyina rero ivaho ako karabo kavamo ubunuzo niko kwita ubututu ukaryoha cyane rero ububonye babutekanye n'ibisusa ni wakwibaza se ibiryo ni nyabaki ariko umuntu arabigusobanurira ukabyumva ukabutapfuna wishimye ubiri yari zo nzaratsi baramubwiye ngo uzamugaburira imboga zinuza z'ubututu zirimo ibisusa nyine hari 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 ibintu abantu bapanika kumva ntago bifite ikibazo nuko nuko ujya wamugana ukaburana ubu wariye twa epinari n'agafiti n'agaceri uzi gute ko muri epinari atarimo inzaratsi ziri hano inzaratsi ziri mu mutwe n'umurage menshi ubwo abagore bazi ubwenge nababwira iki nyine nako abakobwa bazi ubwenge mwishakire urumaga ntagaza ababaza ibyo mwamugabo erega ntabwo ari ugabura gusa nemeye rwose kujya mu bapfumu ntabwo najyaga mbyemera urumvaga ari burake kumbe yaya wa mwana ni imandwa ntabwo ndabandwa ntabwo uri abandwa ntabwo ndabandwa narabatijwe narabatijwe ariko kwa mugana ko karuna ndamutse mbandwe nabwo naba munsi natiriwe nzabandwa ko karuna ngo ndajyaga nanjye nkumva uzi ko amagambo y'ikinyarwanda ugiye uyagoragoza kenshi wakumva icyo ashatse kuvuga nuko ikinyarwanda kiraryoha mujye mureka twiganirire warabatijwe munsi natiriwe n'abandwa urumva siko bya bintu bafite ikindi kintu bisobanura mwana nuko rero nigeze kubona bamenya bavuga ngo ubuzima ngo byumve neza ubuzima none nawe uvuze ngo narabatijwe urangira bavuga ngo narabatijwe ubwo ni bande bari bankeneye icyo gihe nyine umunsi nzatinatinza none urumva nyine harimo ikintu cyo kwibaza niyo mpamvu utakiri wowe ubwawe ngo wigenge ishwi kuba wabatijwe mu buzima haba ugasanga nditirwa hageze igihe i Roma ho habaga ikintu bita Caesar papisme Caesar na papa ngiye nkaba napfa ndi umunyabyaha ariko uko data Rirene akize akagenda agatanga ibiceri nkashyirwa mu batagatifu yego noneho umunyafurika cyangwa umunyarwanda akitwa yewe ku mpamvu yuko hariho jyewe wabaye mutagatifu ngomba gukurikiza ibikorwa bye nkajya mbaho noneho ndamya wa mutagatifu watangiwe amafaranga wari ikibo noneho nabo kugira ngo bazane benshi bavuga ngo uko ifaranga rivuga mu isanduku mu kiriziya niko roho y'intungane inazemo icyo giceri ivuga mu ijuru tugahurura rero kugenda gutagatifu uvuga gutyo none kuki utambwira natijwe uwo muntu nyine kugira umunsi ntiruwe uwo wanditi mujye mureka tuganire abanyarwanda nta muntu tuba dushaka ibaze nk'ubutagatifu abantu ba aho ntiyaka ko wabona uratubeshya none se ko bajya basobanura amateka y'umutagatifu se bakavuga ibintu yakoze byatumye yinjira muri icyo gice bikumva bakavuga ukuntu yitangaga ukuntu yasengaga ukuntu yakoraga ibikorwa by'indashyikirwa mu muri kiliziya ukumva koko umuntu yakoze ibintu bidasanzwe ni ukuvuga ngo ntabwo umutagatifu aba ari izina rimwe nk'ubu se umutagatifu wenda tuvuge umutagatifu marite uzi ibintu marite Luther King yakoreye kiliziya yego yarayigumuye bigera n'aho ashaka kubinyagirwa n'uwa ngo uwo muntu ntabwo yemerewe ubundi ko umutagatifu mu kiliziya ariko aribo ba marite benshi bamukavarinze
bituma jewe nk'iyo nijije none umutagatifu ntazi ngo nijije Maritende ariyo mpamvu uzasanga rimwe n'imwe bavuga ngo umutagatifu Francisco Assisi bakongeraho umutagatifu Yosef murinzi urugo rw'i Nazareti agatandukana na mutagatifu Yosef urugero rw'abakozi umwe ni 19 z'ukwa gatatu umwe ni ya mbere z'ukwa gatanu ni ukuvuga rero ubwo ngubwo uramutse ni rw'ubusisi ari babwiye ngo tukwite nde ati mushaka icyo munyita ati turakwita Petero oya si we wundi numvishe bihakanye sebuja bati no atoya basi munyita Yosef kakagabo numvishe kahangaye nyina w'Imana kakamurongora urumva intekerezo yo munyarwanda isumbye bya bintu murimo muramubwira bindi wafite kamere muri we yuko uwo muntu ni intwari yatuye hafi nyina w'Imana mu Rwanda harimo abantu mu mateka yarwo usibye ko nyine ntaho twageze ngo twinjize abantu mu bitabo bakwiye kwitwa batagatifu benshi cyane ntiyanabakuri nanjye nagiye namubwira nti uyu muntu pe umutagatifu singa jewe yo gwiza kurinda n'Imana igenda umuntu yimana u Rwanda akarwimana pe akemera yuko aci uzi kuguca mu gihugu cyawe bakakiguciramo ni binumbiri yigeze gutangwa na nyiramuvugo nyina wa Rwogera haragenda yirira igiti Rwogera aramusanga binumbiri biti ati nyoko yanyirukanye none se kuraho ariko navuye mu gihugu cyanyu nagiye mu gihugu cy'inkuba urumva rero ni ugucibwa mu gihugu cyawe ukagihungiramo no hambira izo mvugo bavuga ngo ni munca mu Rwanda nzigira Rwamagana iyo mvugo urayizi rero bamuciye mu Rwanda mujyana i Kamembe nabwo babona ntibikwiye abona kujya moba ariko aranga nyine ab'igihugu kigenda nk'uwo muntu nuko utabona nyine aho umwandika ariko n'umutagatifu na Samsung 250 ni amatelefone meza cyane nimba rero nawe ukeneye telefone nziza urakaza muri Samsung 250 ubundi tubigukorere neza cyane ni hano muri KCT umuryango 18 cyangwa se Musanze rwagati mu mujyi naho twafunguye branche kugira ngo hirya no hino mu gihugu mukomeze kubona amaservice meza ya Samsung 250 zoga 88 31 38 91 ikiguze cyose tuguha abonoma ya internet y'ukwezi kose streaminga nta kibazo na kimwe wifitiye ayo nguko rero ruma Rwanda ruzira umwaga ariko tubate turajya kure uguze imodoka nziza oya nago ndaguze imodoka muri VWT chakimana ni bongere babyita umwanda nyine uzi se Irene tubaho imodoka ya ubona nanagwiza ubushobozi bwo kuba nagura imodoka nk'iriya ikintu ruma ndonye nawe nge nicyo njambwira abantu naho wayikodesha ukabasha kodesha VWT waba ukaze muri Kigali nigeze kukubwira ko bino bintu dukora ikintu kinini biduha cy'ubutunzi n'abantu rero umpamagaye umbwira uti twaganira umuntu ambwira ugiye kugenda uti tereka nkiremo agakasike ati pepe ubwo se kasike uragira umwenda utirabuye atakira ko ntaki buryo ubona jewe mba nibesanga gutya ku maguru mfite ibyangombwa byayo nkagira n'ibya mu ngombwa by'imodoka ntacyo amakarifuti nyine ndaza ariko bikwereka yuko ejo cyangwa ejo bundi byashoboka kuko abantu bakunda ibintu dukora kwikubereye byihorere ntacyo itambera byihorere uraje ubona uyikira we ndavuga nti ngaho Rumaka se yabaye minisitiri kuva rya abishimira umugiramana ubunyihereye na karifuti mba ko narakotawe urumagura fera wate kutubeshya ukatubwira ko byagenze neza urimo aragira gutangurira oya sharumaga mawe warayumvise mawe warayumvise no mu nzozi mfite zirimo mu nzozi ebyiri mba mfite mbavuga ngo Imana izampa ubushobozi bwo kuba nabona imodoka kuko ni mama akunda kujya gusenga kwa izo nyine muwe nkajya mbona uburyo mujyana nkanamucyura iyo ni indini ya kabiri ni ukubona uburyo bwo kumutuza rero ntago ndinde wo kuza kubihakana nkavuga ntago ari byo ahubwo nakabaye nshima Imana uburyo ni bazakubenshya mwana yegera umwenda umukwira nyariye mpamvu twakuze nabi twe twari buzayikuriremo azagushaka nta muntu kugira umwenda utagukwira uzagukuriramo twiba tugura kakimu wa mbere ngo uzayikuriramo
Kaki. Oya. Ati akudujije. Abiba bambaye cotton barabizi. Uje muri cyaki vyo bita mbona rwose. Ndavuga nti wow, bongere babyita umwanda. Ngo na amafaranga bigira. Nti mwamemagarire bongere babyita umwanda sha. Akubwira ngo iki ariko wabinejeje nanone yo mawe ni umuvugo mwiza urakoze ariko birakunezeza iyo uje muri Fewite ni usigaye ugera hano nta kitanezeza ugiye no kugenda n'amaguru biranyura nk'iyo umupolisi agahagaritse ndahagarara ukamunura akagabo akarahure akavuga ati mbonye rumaga uza mpagaritse nk'amanura akarahure nibura mpereza kandi biba karusho Nawe agagarika umanura karabura kubaza ariko nabyo ntacyo bintwaye hari nabo muhura akakuramutse ati mba ndoga kanaka rwose nkunda ibintu ukora eh nticyo kiranyize eh yego yego no musore umuhanga cyane witwa Rumaga urwanda ruzira umwaga rukara rwabishingwe bamwe bita rukara rwabashima ngomba kuzamenya impamvu yahuye n'abantu cyane ngo barabakobwa beza barambwira ngo uri umuhanga ngarababwira ngo yabamuzi ibishingwe rero inyise umuhanga mbona kutazi data cyangwa sogokuru ariko kiranyuze icyo wenda nge sinabyumvishe naho se nubwo asetse sinzi ko asize ibintu yumvishe use wabyumvishe ibyo bintu dukomeza inyibwire wabyumvishe ikomeza inyibwire ibyo yambwiraga ngo bamwise umuhanga aravuga ati mumenye bishingo eh iyo menya bishingo iyo menya nyira kavumbi nyina wa mavubi nabahanga kunduta nuko nawe si iyo menya ndi ya ruhanga rumisha umusere konshuti ya kadasoka rugamba sirikare rugabo rwagisha rwakare nije abona koze nitagahuza miryango rwararwe ngwe iyo mumenye iyo umenye w'indoro antanagiye umuheto w'indoro akambwira utagucira inko zagucira umugeni nshase kabandi wabaziritse akaba romenyekana gusa twari kuhamya bivuye he mbazirika he baratashye zaratsi baratashye abasizi bose twe turetse nabatashye nabariho arabaziritse dore ni womenyekana wenyine niho kwari ahubwo wa mugani wo kuruma nta uranze abandi basizura abaziritse pe cyo kintu ntago nkikunze kuko ahubwo ngerageza kureba ko hari nabo nafashe rimwe kabiri gatatu kuko nge ntago nakora uruganda kwa album yawe se shahirangiye nta musizi mugenzi wawe tubonyeho bariho abandi nabahanzi basanzwe baririmba dutuze nuwango hariho abasizi bari ku ntagari benshi rukiza ngabo no musizi Fefe Karume no musizi intuza buriya intango y'ubumwe bazabikubwira abasizi bose muzaganira bazabikubwira irimo abasizi bose ubunamenesheje ibanga ariko nzagenda nkora ama version rimwe kabiri gatatu kuko twarakoze igisigo kigira na 2017 Claude Yance dufite rero n'uburyo dushaka gusettinga buno busizi ngo bugire umurongo ntago byari bunyurire gushyira icyo kintu hanze ugenda ugitera imirwe ariko kandi nanone hatagira umuntu wiringire yuko nzamuheka nange ndakikoreye no ngo muri make ne ntagufasha ntuzagire ngo ari icyo mfite nkwimye nange ndacyari uwo guheko impamo ya Mungu gahunda nagira aragira mwabanyarwanda mwivugira we gituma utagera aho ujya akenshi nuko cyangwa udashyitse ibintu aho ubishyitsa nuko ushaka gutenga tunikoreye ugerageza bike nzamuye ko ntaje biracyagoye ndacyatenga twa nibyo vuba by'abahanzi iyo ngize umumana nkabona ntu hera umugozi ugafata nkubwire nti nawe utereyo tujye turi babiri duhite tubihubura basi reka mbanze ndebe kufata cyangwa nawe ushaka utere nibyaba byiza kunezeza mutere kwa Irene utere kwa Yago mutere kwa Use utere kwa Claude uburyo nyine nibura twese tuzamukira rimwe yego ariko zikuri kuzamuka uhetse ariko nubwo mu mateka y'u Rwanda bitarabaho kandi nundi wagiye ubyandika ubaye wa mbere sibyo muki yego nibyo ngiye kujyaho nubwa mbere umusizi w'umunyarwanda agize YouTube ikarenga aba subscribers 100,000 akora ubusizi gusa yego nta nubwo ari umunyarwanda gusa uze kureba ntago ndi kukubeshya ntago ari umunyarwanda gusa uze kureba
nkirinde bo burikoro nk'ubwo bwaragiye bucamo ni nkanje umuntu wa mbere biswe poet kuri Instagram ngizwe na Instagram ubwayo iyo segment ntayabagaho ni njye mu poet wa mbere wabaye verifier ukora poezi nyine nk'amuga mutunga utwa ariko nene hari ibintu bitaga amashinjo yo imidende yo wambaraga ari amabye n'inzogera bayashyiraga mu mashinjo ku buryo wagendaga agenda asona ku mashinjo kabagara akantu kakazeru arimo imbere rero hariho umuntu wabaga yishe ababisha barindwi basabwa kugira ngo wambare umudende yabarenze ariko akanga gucanirwa uruti yabarenze akanga kugira ikindi abona ahubwo akagenda avuga ngo ninongera abandi barindwi mushyireho ugasanga umuntu yabayirwa imidende rero utuntu nk'utwo ngutwo kaba ari akantu kamwe ugenda wongera kandi ahubwo kugira ngo bigutunge burya nicyo kiba cyari ikindi ariko ngere ubwo ufukoze urugendo rukiri rurerure ariko iyo umuntu ari kugenda biranezeza uvuga ati yego rurerure ariko turi kugenda burya rurakaba rurerure none bibe bibuhagaze oya urugendo rurerure uhagaze aho none ko rurerure kwa kiusa muvandimwe ko rugero rurerure ibyo mama abanyarwanda barabizi ntago ari byo twasezeranye binkundiye ginabwiye ko buri kwezi najya mbaye igisigo bitihe n'ubushobozi bwo kugitanga buri cyumweru ndabufite ubushake uri ku bushobozi ntabwo rero nzakora ibishoboka byose sinzarekera ntaragerayo kandi ni kure ntago nagerayo vuba ni kure cyane rwose ariko haba kure hagera hatera umaguri meze neza rumagumeze neza utunzwe n'ubusizi cyane cyo cyambere by the way unakora MCing neza cyane mu bintu muri za dote akujya ugashyiraho umwotso bene imana bampe akazi ahubwo se buri wa gatandatu buboneka ndaboneka utazanyima abantu banzi kuba ubu bukinzwe akenshi iyo mpari ndakubwira ariko se uramutse uvuga ngo ntago mboneka abo ngabo ufite wabagira mba mpari kiba cyiza umuntu ariko abari mu nimero ya business yo ndayitanga baguhamagara bo bakaguha akazi ko kumusinga mbuga hari n'ikindi ushaka kumpa atari n'akazi igendaza nka cyenda pe ye wa mugaruka ukaza ukagifata pe zeru karindwi umunani cumi na gatandatu umunani karindwi zeru gatanu icyenda subiza inyuma maze unyandikire bakuri mbuga na za nyirakabugabuga nshobora kuba atari igihe banakwitaba ariko uburyo se ugeze ku rubuga komanga ntabwo ari ngombwa yuko nyirugo ari gukingura hari ubwo ushobora gukingurirwa n'undi ariko nyirugo aba ahari yego ushake wakoze kuko urumaga urumva ko ari umuhanga uze bagati kabone ni wabo uje gushaka no kumpa ikindi ndaza nka cyenda oya nta mpano ibaga iba nto ah karaka nta mpano iba nto ntabwo nizere ko utakenda ngo ugipfushe ubusa umpaye impano ndayibungabunga kuko ntabwo ari buri impano nakira cyane rwose ntukakenda ngo ugipfushe ubusa icyenda n'ibiribwa rwose ntabyishe uzi mbere yuko abantu babo bashinzwe inyungu z'ibwami bahoze bitwa abanyabyuma ariko nyuma baza kwitwa urwunguko abantu bamfashe bazamenya impamvu bizwi urwunguko nuko bumbereye urwunguko nyibwirira ariko twikomereze ubundi abantu bakurikira ibiganiro byanjye ndarumvaga ni uko biba bimeze bimbwira iki ibyo utazajya wumva jya wihangana uzumva iby'imbere kuki wahisemo kurekura igisigo mawe ku munsi w'ababyeyi bo iyo niyo cyakabaye igisubizo nubwo kije ari ikibazo mbere ya byose nta yindi mpano nabona naho ababyeyi bose nkunda n'ababyeyi bose bankunda uretse kubashakira igihangano nk'akibatura rero nta n'undi munsi mwiza wo kukibatura nko gufata umunsi umwe bagize titre y'iminsi yose yabo uwo munsi nta wundi rero nibo nagombaga kubaho igisigo cyanjye nise mawe nanasaba abantu waba ufite umubyeyi akiriho cyangwa yarashaje umubwire ko umukunda ibyo rero nabonye byarizihiye benshi abantu bakunda inkuru ikirimo nureba nka komenti zirimo abantu bavuga ko nanditse true story biranezeza cyane rero nkuru ubuzima bubaho ntabwo bya bintu bikiri baringa nari mbizi neza ko n'ubundi turaziranye ufatirane hakiri kare ukabihakana ko atari wowe
ngabaziranye bakirana berekana utwobo burya ntiwakagwamo ibyo bintu ni ibintu nari niteguye cyane rwose ko utari butinde kuza kunkumira ngo nakubaza ko buriya buzima buvuze muri mahoro ubwawe oya baziranye bakirana berekana utwobo yego niko kuri ariko ntabwo waba ugiye kure cyane iyo kumbeshya uramutse wakanyakuru atari wowe ariko ibinyoma bitunze benshi cyane ko hari n'abavuga ko bakuzi mu gatsata yego ntihise batanze yewe inaha tuye imbere ukigera muri Kigali inaha nta mugu batanze kirekizo ari winjira Kigali wabaye cyane uramuzi imisi cyane kinazwiho cyane ni kimwe n'icyuko ngo baba batwika rutarindwa n'umuryango we ngo ye baramubwiye waje ku ruhande rwacu abari barimo barahatwika arabwira ngo amaboko yankamiye amata mba ngomba kuyakamira amaraso ariko bagatebye yuko yigeze no kuvuga ngo nta gasozi katanze cyane agasozi gatura habagore ubu ni wewe ubundi oya ni misi cyano badi inarije cyakozaba karano dororere cyewe inarije nuko rero ariko ibintu bigeze uri mu bigenza gute ibiki kugira ngo daterinda cyewe se urumva se nahiga umuhigo wo kudaterinda ahubwo ngize imana nayitera ubwo naba nabihise ufikenze ute ntago ndabyemererwa ntago ndabyemererwa gutera inda ufite ukuntu bigenze uguki ukuwe ufite amuga yawe amugani wawe sabe ni ujye umbwira ngo ngo iki sinzi binakunda kumbwira nawe nk'uko umbwira muga buri gihe ngo turondore umudari ndamuga yawe ukuntu ukora utuntu twawe nawe pe oya mpisemo kuyitera burya nabanza nkideklara ariko uburyo byanabaye igenda yanabanziriza ivi uko biri kose nabanza nkubaka ibyo bivuze ko nka kuyitera ubishaka ntago ndagira ntago ndabyemererwa ntago ndagira kuri urwo rwego ndacyafite ibintu byinshi byo gutera mbere y'inda nibimera rero nibwo inda nagira nabwo nashaka uwo tubyemeranyaho hagati yanjye nawe cyangwa hagati yanjye n'abandi tukabishakira umwibariro ese babaziteye bose ziramera erega inda ni ingabire y'imana n'imbuto nk'izindi numva ari akantu koroshye kuyitera niko babitekereza uzajye mu murima guhinga mu mpeshyi nibwo uzamenya ko inda atari ikintu nk'ibindi ni ukuvuga uko biri kose abana b'ingumba gusa n'impeshyi abana nazo nta bana abe abanyarwanda baba bakumva uko biri kose ndi kukubwira biramutse bibayeho bigira uburyo bigira igihe byitabwaho nk'uko andi muga yose yitabwaho rero niba ari urubuto ruzagushibukaho ugomba gutegura umurima ruzajyamo ugomba kururinda igihe rurimo ugomba kurwicira igihe rwazamuye urugomba no kurumenya igihe rwageze hanze rero ibyo bisaba kubanza kubyitegura mbere hariyo mpamvu ubona ejo bundi ndimo ndandika igitabo nise abanyarwanda gikoze nka bibiliya nkagenda ndemera amagambo abantu bamwe na bamwe mvuga ko rwiza kurinda bamubwiye ngo nk'uko wagaire ne wagiye gusiramuza abana bawe arabareba atari kumushishwa nabi ubuhisemo gufunukura imari imana yifunikiye atagatsinda izo mari zanyu zihora zandagaye nkazikuye mu bihoho rero urumva intekerezo nk'iyo ngiyo rero ntabwo ntiwakura imari mu gihoho ubu ntiwagikuraho umugani ntabwo ntugahuze umugani na rero ndavuga nti ntiwahitamo kujya gutera urubuto umugani se wenyine nacita yaranze nacita yarebera umugati ntabwo wahitamo imana itazambaza ibintu yampaye ntiwahitamo kujya gutera urubuto utazabasha nyine ni ngo utonoye ibintu utazabasha kwitaho uzabitonora hageze
nuko pejewe nzanababwira abantu abantu zaba abantu b'inyagato n'abango ngo twashweje umwana nyine bashatse rero nange nicaka nzabatumaho rwose muze turirimba indirimbo tubyishimire kuko ntekereza ni ikintu cyiza ubonye undi muntu ugiye kwitwa wowe bizanezeza cyane Sibyo ariko ahagana mu bihu ahagana mu bihumbi 2022 na kabiri mu mera za wo mu kiganiro twagiranye kikabera mu karere ka Kicukiro igikondo ahari hazwi kwa Rujugiro kuri mikoro yego nari natijwe na The Choice Live Rumbaga wambwiye ko album uzasoriza biri igisigo wanditse kuri mama ukubyara uzita mawe uvuga ko unageze kuri mirimo yo kure iyi mirimo yo gutegura iyi album ari uyu munsi washyize hanze uyu munsi turi kuganira umpakanira ko atari true story byagenze gute ngo Iyo mvuga ihinduka ita. Ntabwo nigeze nkwakanira ko atari true story kuko jyewe nandika ama true story gusa. Kuko nta gisigo na bo nk'abantu bumvise wenda nk'umu diaspora bagiye bambwire se wigeze uba hanze nkababwira nti shwi jyewe hanze nzi ni nyuma y'urugi rwanjye. Ntabwo nigeze njya hanze. Kuki se uvuga ibintu twumva bibaho ndambwe mpagarara mu birenge by'abantu muri yo mpagarara mu birenge by'abantu nshaka kuvugira nk'abo umuntu. Rero nkubwira ngo igihangano ni true story nuko mba nzi ko ibitarambayeho byambaho kuko burya gihe ikintu cyakubayeho akenshi ndakirinda ari kibi nka kigendereye ari kiza nanjye kiba cyambaho ahubwo binsaba iki cyangwa byasabye iki kugira ngo icyo kintu kibeho rero mawe nyirizina irimo igice kinini cy'ubuzima bwanjye kuko ibintu mvuga byambaho cyangwa byambayeho kandi kama igice kinini cy'ubuzima bwawe uze kuyumva urambwira nta muntu ugeze uyumva ngo buri ngingo imureba rero bivuze yuko ni true story ikagira none ibanga tuzasobanura ku itariki ya kabiri zo kwa karindwi uyu mwaka azaba habaye iki ndi bushyire none ikiganiro kiri bujye hanze ndi bushyire hanze amatike ndi gutegura igitaramo cy'ubusizi ahubwo rero kagire inkora aho ne sawa cyane se wumva rero biba binejeje ne yumaze kugira ibisigo birejeje 20 abantu bagiye bakunda ese uriya muntu ntago ari baringa uzaze nkutaramire uzaze dutaramu ubusizi dutaramane n'abasizi dutarame gisizi agati gaturika kandi kamere ni n'ubwa mbere iyo gitaramu giye kugikora pe uribaza uburyo nkiteguye ndashaka kuzataramira abantu ku buryo babona yuko ntago ama inzu nini z'imyidagaduro zuzuzwa n'imipira gusa ntago zuzuzwa n'imiziki gusa n'ubusizi bwabikora kandi ni mwebwe bagira mana n'ukuri muzaze dutarame muzaze ndimo nashyizeho n'uburyo bw'uko nk'ababyeyi bafite abana bifuza kuba basizi cyabo bona mu bushobozi bwo kuba basizi cyane abana bari munsi imyaka 8 ndimo ndabandikira udusigo duto ashobora gutora bakazamuha umwanya akagacisha magashimira ababyeyi iryo nibanga tujye dufitanye rero Irene byinshi nzabivuga icyo gihe ariko mawe ni ubuzima bubaho burimo ubuzima bwambayeho nzasobanura uwo munsi burimo n'ubuzima bwambaho butarambaho cyangwa ubuzima bwakubayeho cyangwa ubuzima bwakubaho mbese abashaka kumenya ukuri kw'inkuru mpamo kuri mawe ayihura cyane n'ubuzima bwawe typically yego bazaza mu gitaramo cyawe kizabera ahubwo kucyura n'ukunyagwa zigahera mu kanya ndashyira amatike agaragaza ibintu byose icyo bidusaba ni barakunye ko kuri gata ukagashyiraho hakiri kare kuko hari barabatangiye kumbwira yuko bashaka kuza inzu y'abandi nibyanga ariko geze nanagishyira mu muhanda kuko u Rwanda ruragendwa ijoro n'amanywa
ndashaka ko dukubita tukuzura tukaza tukaganira ku busizi ikindi ntago nshaka abantu benshi giye gusa ndashaka abantu muje kumva ubusizi kuko ari ibintu bumva ntimusobanukirwe ntimubashe gukurura ngo guhitumva bivuze iki uwo munsi nzanikiriza kubwira nti icumu ryanjye rimpetanye ikigembere kiriva ruganda ihita rivuna umubisha n'umwe ntimari nakarishije dore ndumbiye mu ruteranyirizo ndajya gusaba icyo kurya ikantanga imbere kwicara itima rukigana nduga ntubuzima bwangishe kunywa inzoga ndya urusenda ntamarira naririye ku mabaraza y'abakiri ubundi ntiyakemere u Rwanda kuba rukiri landlocked inkoni naririye ku imihanda utaheje ugahambira zahisha ibishyimbo narebanye n'urupfu kenshi mu maso rurampabuka iminsi nariko imbarira muri nyiramivumbi ngo iwuhure ni ibintu mba ngomba kwikiriza n'icumu kiri kurumbiye mu ruteranyirizo ko tuza batunzwe n'imari zabo wowe kuki utubwira ngo utunzwe n'imana yawe tuzatara mu busizi pe ntabwo nshaka kugira ngo wenda nanone ntabwo byanezeza uramutse ibintu bigutegura umunsi ukomeye nk'uwo ubivugiye hano ahubwo wenda na hano icyo twakora twarangira abantu aho bizabera yego ariko for now hari umukarago nimba ari uwanyuma aho uvuga iby'amasengesho tinyamuneka muntu wirigo ushaka kundaburiza hehe niba unsengera ngo ejo nsikire nicyo n'uwo mukarago nshaka ko kumuza wowe mvuga nti uramenye niba unsengera ngo ejo nsikire urabiyiziye rwose kuzahanga n'amasengesho y'amamuraha kuko bitari ibyo uracira mu kirere kwerekeza urumuri ruke mu ndererwamo ngo wibone n'uguhona yego singiye uhitamo singiye wese wari guhitamo aho nzavukira gusa yabaga ari jyewe mawe n'ubundi nari guhitamo wowe ibiti by'imbuto ukunda bikunamira ibisorome ibiganza bikubumbirwa ukomererwa amashyi y'urwunge ibihumeka byose bimfashe gusishima uwiteka wakumpaye mana ntubikore ku bwanjye wenda jyewe sindi intungane gusa ku bwa mama uyu nguyu ubona utume mba umutsinzi uyu mugore ndamukunda kandi mufitiye umwenda ahubwo mukunda cyane ba mama wanyu byako kageni hari ubwo ngo bibangamira urushako iyo mushatse tudashatse se hari ukubitirwa ubushake bo ntago ntekereza yuko ikintu hari ibintu bo bumva nyine abantu bagira bakabica nk'iteka nyine ntakuka gato muhungu wa nyina tibintu byose abavuga mama we nta muhungu utari wa nyina ubwo yabwandi kumva ese uruzi ko hambere umwana yitirwaga igisokuru cyo kwa nyina kuno ukavuga ndo musinga ukaburi kwitirwa igisokuru cyo kwa nyoko kuko so atera urubuto mu murima uwo murima ukaba ari wugenywaho cyangwa uva humura uri ukaba umurage wawe umuntu udakunda nyina ntibaza n'uwakunda ariko di hari ibintu baganira bo ibintu kumva wabigize ibintu bikomeye gukunda nyoko bibe kandi n'ubu nimvuga nyoko nabyo birabishyindi gukunda inyoko muntu wenda urabyumva kuruta ntako bisa mukunda ababyeyi banyu akuri muri mu mwenda bari nk'igitutsi ni kwa guhindurwa kw'ibintu nyine mvuze ni nyoko yaje ntiwababara ntago nababara oya waba uri uwa mbere ubimbwiye akubyiza mvuze ni mama wawe yaje bo byose nabyemera kandi nta na kimwe cyambongamira ariko nyoko ngo nyina nyina kandi erigane none si ubungubu mu kinyarwanda mawe abantu nanababwira impamvu wenda nise album yanjye mawe mawe ari abantu muzi imigongo cyangwa imigongo hari ababyita gutya ubu uriya mugongo umeze gutya ni M na W niwo mugongo wa mbere mu kinyarwanda ubaho umugongo wa mbere mu kinyarwanda witwa mawe noneho wakubitira ko n'umugongo wa mbere duhekwamo ni mawe n'ababyeyi mu kinyarwanda bakitwa ababyeyi ba mama bakitwa ba mawe rero nubwo umfatiranye ukambwira uti nashatse se ariko bakavuga bati ushatse uwaye umuntu w'umugabo yego ntawe kubuza ko na mama wawe ariko ukomeje kumukunda cyane ku buryo ushaka no kumwiyegereza cyane byagusenyera
kumenya ko ushatse duhere kuri iki ushatse ubaye umuntu umugabo baye umuntu umugabo nyine yewe abantu ushakire bahusine ntago gushaka ari byo bihindura abantu abagabo hari abantu benshi twifuza kuba abagabo yego ariko hari nabantu gushaka bihindura imbwa ntambwa yashatse ba nukuvuga ngo ugera ku rwego rw'uko ujya gushaka wamaze kwiyumvamo ko uri umugabo nzarasanira urugo nzarasanira umuryango nzafatanya n'umufasha wanjye mu kwita ku muryango ariko harimo abantu babashaka ari abagabo bagira mu ngo ntibabe bo ntago oya ntago nabita ibyo yewe ntazi gusa uko biri kose ntago harimo abagira mu ntibabo bagabo bikanga pe rero gushaka ntago ari byo bigwindura umugabo ahubwo intekerezo yo gushaka yizingurijwe ku muntu w'umugabo aba umuntu w'igihame kuko urugo rutanga inshingano nyinshi ntago ndashaka ari kunganira nabo urugo rutanga inshingano nyinshi izo ryo bibashe kuzicamo ukazisohokamo amahoro criteria cyangwa ibiranga umugabo ubyujuje ariko harimo abantu bakwepa izo nshingano yego kabazi agatoki kariho magi uburyo karyoha umwana wa muri ukibaza niba ararira amazi rero ntago ushaka ibyo bihindura umuntu umugabo yari ingingo imwe nuko numvisha uyishyizeho umwana kubihakanye ayaya noneho nyuma yuko urukundo ukunda mama wawe rukuganjije umugore akaba yamufuhira akavuga ati mawe ke nawe rwose ah ibintu byose bwaba bavuga nyina ya mujya kure ntibikunda ugasanga byari urukundo bya imikiri kibazo erega umugore ntaga ari ingabirano inka washimye muzindi ngo yitware nta nubwo ari intozo iyo uyo washimye ngo yicirire buryo umuntu wakagombye ntekereza ndatanga inama nduwe ntekereza ko umuntu ujya gushinga urugo wakagombye kubanza kumenyana n'umuntu mugiye kubana apano wa muntu mwahuriye muri aho byabereye nkuko njya mbyumva wataha akanga gutaha nango wakagombye kumujyana bakamenyana no mu rugo hakabaho ibyo bitakumvana bakabavandimwe bawe akaba inshuti y'umuryango akisanga muri uwo muryango ku buryo udasanga burya n'iki byica usanga babaho ubuzima abakazana aho ubuzima bwo kunonera cyane kuko ntagazi ngo uyu mubyeyi ambonate ese twasetse duseka tukageza he twageza he tukiri muri iyo nzira akunza umukobwa byo ku mutima ukavuga uti aha ngaha ndatandukana na Baroki na ba Irene ndetse n'abandi batandukanye banze kurongora cyewe ndongore ntago namukunda betse gato unandukanye na Baroki unandukanye na ba Irene oya nabagiye urikumva ukafata umwanya mukajya gusura mama wawe rwose kugira ngo banamenyane sibyo yego mwaba murangije mwatashye mama akaguhamagara ati mwana we ati ushora ko arakunzura mukobwa ariko simushimye byihorere wirongora wamureka erega mama ntaga ari gisanga cyangwa monkey gari abafite ukuntu ibintu byumva mba mfite nange ukuntu ibintu byumva ukabyumva rero ntago bihindura uko mbyumva kandi uko mbyumva ntago bihindura uko byumva mba ngomba kwicarana nawe kuko burya ubufite impamvu wamujyanyeyo ariko atarumva uramubwire se mawe kubona uyu mukobwa pe mu nomero nateye uyu niwe yagezeho ku mpamvu iyi n'iyingiyi mpereza impamvu uri kumbwira yuko ubona bitavamo yazima nkabona ziramfata nazishyira mu zo ntabonaga nkagenda nkicara nkareba se koko ko mba ntaraca iteka icyo gihe koko ubundi byari bikwiye kuko erega ashobora kwereka ikintu kiri obvious ubona yuko ko ari ikintu kitatuma mubana none se tubare nk'urugero mujyanye kumwerekana nagere ugasanga yari yajyanywe na yajyanywe n'undi ahandi mama yari yabereye umushyitsi iyo ngingo irumvikana ni imwe muzinje bugufi ariko ni ingingo nyinshi yagusobanurira ukabahitamo kuvugana ureka ibintu bigenze biki ariko ntabwo ntekereza ko nyina wa Rutendere yabitekereza atyo ambwira ukabyumva ni urugero nanjye simvuze ko byabaye ariko bibaye akavuga ati yanze kunjyamo namwumvisha uburyo nawe amujyamo erega nanjye ntabwo biba byaraje ntabwo
ntagari injection ni process namumushyira mu mpaka umugiye byanze ntago byakwanga byanga bite kucyo mpagarika mu rugo uko byanze nanjye ntago mvuze ko byanze byanze nazibukira byanze nazibukira ugahitamo iki none si urugambo rutsinzi gukora iki urayoboka cyangwa ukavuduka nibyo ngibyo nabihunga cyangwa nkabiyoboka mu kubihunga arimo guhitamo andi mahitamo mu kuyoboka harimo kuvuga noneho ubwo ngubwo niba bibaye ngombwa yuko mama atamushimye genda cyamushimye akanakubwira ati nimuramuka mubanye urugo rwo rwanyu sinzarugeramo bintwa ikizo urwe nkarugeramo nta erega harimo abantu bubatse gutyo akaba mu byatagira iwabo yego ariko bakomeye pe nta byubaka ari byo giye ariyo mahitamo yonyine ahari nayagira umwanzuro urugo ntago njogora kenshi ishwi nabita mama ntari binuza zangusanga huri zagusanga huri ariyo mahitamo yonyine ahari ariko nagerageza ku buryo none bitagera kuri urwo rugero Omzeo yanga na mzai na gurungwa Ira kukunda riku ni na gurungwa cha Zani ranyo ni ima na ndamnya uza Zawo nishana Ye Ni jisigo chitkwa mawe Abanu bafa shenga true story Ari kono mudi ni mgibecha basa Nago mgibeche Wenda zai bab gira kumuzi ujitaramo Ari koshanu mundi ni mjo baze tubiganire inene ibaze ko kira gisigo gifite areza barara bose umbarata cyangwa gatsata biracyagora kira gisigo mfite n'igitabo kwa bagamazu ya make 15 yajya kubona yajya kuboneka twaziza nga undi nantu wabarengizi yake turanzitse kandi maze burya nakungura inama ko gutangira gashinga gaciritse nti mama karangura nkacuruza Ndiro got nison rugari wazanye. Cyangwa makara yagurwaga. Bo uko biri kose rero ni gisigo kibitse byinshi irene. Ni gisigo kibitse byinshi. Ni gisigo kibitse byinshi. Ati ntago nzabure umuntu naje kurangura umufuko wa makara. Maho kazi kigare tuko. Aho haramba ncuruza mu miti ariko iduka ari umutaka watigo ntabikubuye mutuzi ndabasuhuje. Ito igishoro cyari kigoye. Shore cyame tu wakivamo nuko ariko ni igisigo gifite ni gitabo ndi gusoza ndifuza ko nacyo nyuma yo kuganira kwikwikiriza igisigo azabaho no kuba wacyura iyo nkuru ni igisigo kiza pe irene nase nkumenesha amabanga humura rwose ngere gamani no ba business ni igisigo kiza nzingeza ko kirimo ubucuruzo bundi buruzacuka kigendera kuri abo nka gipusha kugira ngo byivuze kizabyara umusaruro ariko nago nyabura kumenamo nka duke banyarwanda banyarwanda kazi abantu muri mu mahanga muhora mumbwira rumaga turagukunda nk'abazirukanirwa 8 urumva nkabona nta kibaye none uyu munsi muze twishyurira ibintu bibara bivaria cyakintu urubuze ugacyura yego ngiye hari abantu bamaze kunyandikiye kuba zaza muri vacances baje muri muntu uza muri abamu tukiraho wabaga karuruma gihogwe kanyonyomba gatsata nako kiderenka cyangwa se mu magara shobaga gana hehe tumbarango muko ni kampisi naho ntabaye naho nabaye genera rugenze wabaga gana hehe genera rugenze muri Kigali n'abantu henshi yego nabaye iremera baranze kigira muri Kigali Nyabugogo wabaye Nyabugogo ato nabimenye ni mu kiderenka nabimenye nabaga yo mazu oya ntago riko nabaye Nyabugogo igihe abantu ubwo babaye ku gice cya gatsata na kabuye narahabaye narahabaye hafi kabuye ko byari bikaze waje uje utekaga icyo hafi ya kiliziya erega hate gufita haje none se nari gutekaga ukagere kabuye uvuye he ariko nari narugenze jewe ndibuka ko bigeze kuntumira kuri Fine FM sasa ikiganiro cyageraga sasa bazijoro igitaramo Fine FM ikorera i Remera hafi ya stade neza mva aho ngaho abahazi kabuye hafi ya kiliziya nza kuri Fine FM murenze ko bari bumpenagatike saa 8 mbona baransoye barakinze ndataha nsubira mu karuruma karuruma n'amaguru gatsata ariko karuruma irigiri hino yuvuga karuruma buri muragenda ubiniga gatsata ya kabuye hirya warenze wawari uca kabuye yego kuruganda rw'isukari yego utumbiriye rusine imbere yego ucenje abagogoza n'amaguru twaraye cyangwa baguceye zapanye
Nyabugogo icyo gihe naciye Nyabugogo kurumva saa munani ntago wizeye ikirere ntago wapfa guca Yesu Kristo inzira z'imbeba ibyo se byabaga nyuma y'uko tujye duhuye cyagiye yuko duhuye nyuma cyagiye yuko bantumiraga harahiye harahiye akarama bajye kuzangurira akantu kavugutinya guhamba muri ndahabi kora akasha makoke wankoreye ishyano ubundi abandi bajye bakora space wayakoze ariko irene nyine nubwo wanshyize mu mujishi wari ugoye narimenyekanye nta buryo ariko byari ingenzi kuko byanshyize ku watebezaga nkabona uraberewe buriya bagana amafaranga ufite ahagiye na kera nari imana erega nta burya babarokore nitwe tubivuga neza ngo ntago mumenya ahantu twicuriza ibyaha nta nubwo mumenya ahantu twebwe twisigira twe n'imana yacu nyine buno gusa neza mu rugo ubwo watebeje agakweto karatewe shiraje nagashati n'utune twedoramo kuva kera ntagantu gakote gakariho kuruwaza ntago yego ntago ntekereza yuko erega buse umuntu wese agiye hanze agahambuka ibye benshi turimba zigenda ariko twese turabiruta ibyo turabiruta ucisha uko ari abantu uri byishimo bya birene ubu ngubu ushobora kurira igihugu runaka ndavuga nyine igice gito cy'igihugu cyawe kikarirana nawe bivuze yuko abantu bariranye nawe ushobora guseka icyo gice kigasekana nawe yego none kuki natuma abantu barira kandi mfite uburyo bwo kurinda ayo marira nkabahereza ibyishimo kandi bwari buhari kwari uku tukabonana nkagira gutya wanabishaka nkagira gutya ntibyo ari byo bikunyuze kandi se nta kiguzi ibinsaba kuki ntabikora igitaramo kizavugirwamo amakuru menshi mutazi mw'abantu ntekereza ko nyine niba mwarakunze ibisigo byanjye bino bita gufera mutambeshye kandi naho waba umbeshya n'ubundi se nkukubita ibisigo ejo nkasubira kuko byo kurekera ntago birimo uzaze nteganya yuko tuzataramu ubusizi handi uzataha uvuga ngo icyama izo nsigaranye zikabiza umusizi aracyari iminsi tuzabigarukaho byanga byemera ko ndabizi iyo nimba ageze muri gahunda nk'iyingiyi uraza gukoresha imbaraga zitari nkeya bivuze ko na platform yacu hano ni mu rugo risanga anytime tuzabigarukaho cyane reka dusoze rero ariko twitsa ku gisigo cyitwa mawe kuri ubu ngubu kiri hanze nanagishyize hano hasi rwose nimba ushaka guhita ukomerezaho ikomereze komereza ugende urebe ibyo ari byo wumve umuhungu ukuntu imikaragwa ibyaza ibintu utari uzi ko bishoboka bitangira wumva utazi ibyo ari byo naracyumvishe arimo umwana ari kurira nta mwana n'uwahe inzira yanjye siba nkivuka mvukira mu kigabiro kwa Nyirakigwe ni hino y'ihara na Kacyuma ari mu Barundi ari mu Barunga bari abaturanyi ba kera mama yakundaga umurimo cyane data agakunda agatama cyane ariko ntawe urebye ntawe ntakurebye ntawe mvuka nibuheta nahitaga umwizerwa nsanze ibintu biri kudogera uroye urukundo rukendera kwari ukubakira ku bana uroye ibindi ntabyo ngo umugore muba kubyarira igitsina kimwe uri insiri zose naho ziva niba udaciye kabiri ndahiturwa munyarukundo aratangaje rundi uyu mudari ntiyaba umukobwa ni igisigo cyiza gitondetse mu buryo abantu bakundaga kujya bambaza ni iki gisigo cyawe ukunda cya mbere kugera none ni mawe icyo kibazo ntikigasubire kuriya mwana urira kuriya mwamukuye baramukora amajwi haje iterambere aya bakora isura se barayikora bakora amajwi isura akabikina begura petero rero ima neza mbona rero ukiri muto ariko urabo arira gato umeranye na nyina uramwana mwaramukubise ariko kunyibukije amaji ngo ajye gukora uruhinja ngo yatiye umukozi umwana ngo amurye inzara ariko ibyabaye nyuma ni amarorerwa yego yego reka dusoze twifurize rumaga gukomera no gushyiramo ingufu cyane ujya imbere ariko ari cyo kubwira abantu bari badukurikiye ikintu nshaka kubabwira gikomeye ni ukuri nimutanabona nimubona n'igitaramo kidakunze nimuzagira ngo hari indi mpamvu ngorwa na byinshi mu kugitegura nta management ngira bino bintu byose mubona mukunda nkora nirasanaho mu mashyi no mu mudiho ngerageza kuba nategura ibintu byiza kenshi hagasohora bike ntegura kuba nakora mawe igatinda kuza nategura kuba nakora igitaramo kigatinda kuboneka rero namushaka igitaramo kiba cyiza niyo mushaka koko hari abantu bavuga ngo dukunda rumaga mushaka kumushyigikira mu buryo ngiro muze mu gitaramo nicyo kintu gikomeye nabasaba ikindi mpora nshaka icyatuma namwe ibyo munkorera mwakagize byakagize inyiturano naremye
library isomero library siga Rwanda iba ku rukuta rwanjye rwa www.siga-rwanda.com ukunda amateka ukunda gusoma ukunda kwandika uraza ukagurukana gurishiriza ibitabo hari igihe ubanyarwanda aricyo ntabahaye ubu pepe inoti ingiyi kuzuka yiterekari ukaza ugakurikira ibintu utazabona handi nabyo kibi kigoye kandi nukuri pe mushyikira ubusizi mbivuze nikinira nzababona namwe yego nagushimiye nagushimiye kandi komeza ugire akazi keza Mr. Rumaga ndakunezerebire ne katereve ukibigendere mwana wa